cumi umuzaneza umuntu kandi navuga ngo uyu nguyu nanjye warakoze kutaneza umusaza bisa wari urwaye benshi ariko uburyo wahagurukaga nabona guhaguruka uri muratoza ako hari hano ko habaye Nairobi iyo hingika mu gakiye ukabwira abahungu bawe ushaki nabonye wari ufite hariye ya kipe ni yanyu nago byari kuvoma kabisa safe amakuri yawe rero ndameze neza ndashima imana safe rero n'umukinyi wa Kiyovu twifuje kuganira nawe kapiteni wa Kiyovu Sport yego no ku munsi w'isabukuru ye y'amavuko umaze kuba umuntu w'umugabo nawe mbona kuri ibi byuma ubugije imyaka ingahe safe ugize imyaka ingahe 30 ngiye kugera numwe uri 30 ubu ni 30 ko nabonye waravuze tariki 20/12 muri 93 myaka 30 maze kuba umuntu w'umugabo mwana w'umwe maze kuba umuntu w'umwana w'umwe sefu makuru yawe rero bite meze gute ndaho ndashima imana n'ibiruhuko nta kibazo gisa neza kabisa urabona yuko shushanya yana cyambaye neza ufite imvune ari kibazo imvune yawe imeze gute igisebe mfite kupugura ariko kirimo kirakira nabo cyakindi cyagiye oya ni kuri mukura nagize nagize igisebe ariko indi gukira urimo urakira si bisebe kwemo birakwibasira cyane muri no minsi ni kubera iki amaguru ni ibibazo ese wateretse ni contact wagize ari umunya ari umu contact nagize ari umusifuzi twahuye ariko udakomeye cyane kuri mu koroha cyane ari umusifuzi twahuye cyangwa kwa banigaga bavuga atari ko wese sefu bamukandagiye mu musifuzi ko muda ngo nawe akandagira benshi ngo nawe reka akandagira benshi ariko bitabuza yuko ushobora kuba wamuproteje uri umusifuzi ntabwo yabi ngo ni kantu ugomba kugata ese ugomba kubitekereza ko ngo nawe akandagira benshi harimo kumva ko bataguproteje mu gihe wagize ikibazo abasifuzi cyane cyane ko nawe bakuziho gushyiramo akantu ari uko ubibona siritse nko kuri kiriya gisebe cya mbere wagumye no hasi mukinurana komeza harimo insentiment denje kumva ko waringanyijwe he no kuri mukora ariko byagenze naho bari komeje ati umwana muri nabwo saravuze ati uri muri iriza ashyira umwe musivye arabije bagira bagira ngo wenda buri yashyizemo safe eh umuntu arabije nawe bamukocoye umwe arabije ati rega nabakocora benshi hari yo bamukocora nitubimenye yuko bamukocoye nawe ko bakocoye benshi eh gira ngo ariko umeze neza imvune wenda wari ufite yarakize ku buryo mikino ya retour ushobora kuba wayikina meze neza nzatangira na retour nta kibazo uzatangira na retour nta kibazo eh gahunda rero se umuntu yagize isabukuru mbere yuko amuganisha yavuga ati ni rigara ni ugura wavuse ni ugura turanabize ejo bundi baratubwiye bati yagezeyo amafaranga yagezeho abakinnyi nibo babeshye sefu nugira icyo wese yagezeho ni tariki ni isaha twabimubwira ni tariki ni isaha twabimubwira rimwe mugomba kugura umwana wavutse baramugurira baramugurira okay sefu bite rero umaze iminsi muri Kiyovu Sport uri kuvuga mu makuru menshi twa profesiye muri off season mi saison hagati muri saison bite ku bintu biri kuvugwa kuri sefu sefu uvugwa kunanira ikipe ya Kiyovu Sport sefu uvugwaho gutanga urugero rubi mu ikipe ya Kiyovu Sport nka kapiteni bite sefu bimeze gute ko urimo yagenda ugarukwaho ngira ngo uri umukinnyi umaze kuba mukuru ntabwo ukiri wa mwana kera twabaga mu isonga ubu tugiye kujya hariya mu isonga ubanza muzajya mujyayo hari namwe kuduha ubutumwa bundi ibyo byose biri kuvugwa bimeze gute sefu afatanye ikihe kibazo n'ikipe ya Kiyovu Sport njye nta kibazo mfite na Kiyovu Sport sinzi n'abantu biri kuva ibyo ngibyo ko nanibyo nzi nanibyo nzi hari amaze n'iminsi y'imikino imwe itagaragara bikavuga ko ni ibyemezo bya komite no kuba atimeye mumushyize ku ruhande ubwije abantu kuri kuko na mbere y'umukino wa Perifuta atubwire neza kuko ibi byose izi nseko tubona mu minsi yashize twaje kubasura ku myitozo na perezida w'ikipe amakuru avuga yuko mu byukuri kuva kuri match ya APR utabanye neza n'umuyobozi w'ikipe bitewe n'ibyo ari byavuzwe tubwire ubundi irantandaro zira iriya case bya byagenze gute kugira ngo bigere hari abivuga ko ari naho wenda nk'umubano wawe na perezida w'ikipe utagihari ndetse bitero bigavuga ko utanakinye na match ya Rio kubera ibyo uriya byatangiye mbere ya match ya APR kuko ugenda umuyobozi w'abakinnyi hari ibyo remera abakinnyi ntibabitanga okay birumva bavuga ko ari ngiyewe ndababwira abakinnyi bavuze gutya na gutya nta
mwabemera ko mbere ya match ya Peri hari kintu muzabahereza abakinnyi bafata icyemezo bavuga ko bagomba kujya muri Kampala ko babonye amafaranga yabo ngo bari babibemereye rero sinzaru byaye birakururuka birakururuka babivuga ko ari ngiyewe ngiye ndavuga nta kibazo niba bashaka kwica babikireho ariko iyo buriya yo bavuze ikintu imbere y'abantu kuba abantu bamaze kuba abantu bakurura ngo ntaga bakiba abari abantu umuntu abakibwira ibintu beje akabihindura ya bitangira gutyo bamwe bajya muri lokale bamwe ntibatubwira baratwihorera urumva nka ekipe ekipe iri hamwe ntago biba bigaragara neza ntanye mitabo kwigumira mu rugo kurumvaga n'umwe nari muri gahunda ndavuga rero ko nimba abantu batambwiye rekaranye n'igumira mu rugo n'iryamire naho byahereye nza kujyayo mvugana nabo nza kujyayo ndakina ariko match ya Rayon Sports ho na nuko bana nfite igisebe nanze gukina ko kugira ngo natoneka kandi match n'undi match zibari nyinshi nta kindi kibazo mfitanye n'abantu niba uvuga ko tugifitanye sinzi nta nawe urangegera mwe gufitanye ikibazo ubu ngubu muri mu myitozo aya nabo turatangira aho muratangira imyitozo ese wenda ufite ubutumwa bw'umukinnyi mukina na Sefu yanyerekaga ko atishimiye kuri ya match imyitwarire ya kuri match ya APR mbere ambwira ati se kuri mu bakinnyi baba barahembwe mbere kuko ari umuvuno Kiyovu yashizeho ati kuntu waba warabonye amafaranga mbere bo yarari mu gikundi kitayabonye nabo bayabonye nguza gukomprening uvuga ati nawe bayaguhe uwo mukinnyi anakanye ku butumwa ambwira ati ntabwo yatwitwayo nka kapiteni mwiza ese nk'iyo usubiye inyuma wambaye igitambara iyo wambaye igitambara cya Kiyovu hari ubundi buryo bushoboka wagombye kwitwara ku buryo n'abandi wumva ko mwajyana ku rugamba gutyo ushingiye nk'uko umukinnyi yanyandikiye avuga buri wese afite uko afata ibintu bye n'uko atwara ibintu bye kandi buri wese afite kontrari muri Kiyovu afite kontrari nyina afite kontrari rero njye navuye mu Mavubi abakinnyi birirwa barira ngo bafite ikibazo cy'amafaranga naraza habuze uwishyuza kandi bari bahari bategereje komanda wabo bategereje ndaje ndabishyurije bibaye ikibazo surumva abantu bo ari bashima atari nashima koko niba umukinnyi nkongo ndiye mu mukinnyi atinyuka akavuga gutyo ari mu bari bari kuvuga ngo mbishyurize urumva nabyo ni ikibazo urumva umwuka nanaga bari mwiza muri ekipe rero aho byahereye sinabiha umwanya nkomeza akazi kanjye ariko wenda iki gihe niba atari ibanga kuko nibwo bwa mbere twumvishije umwuka mubi hagati ya Sefu na komite ya Kiyovu Sport cyane uri umukinnyi wenda bavuga ngo ni umwana w'imyaka 18 ari giye bagira ariko no kuba dufate n'uwo mwanya n'abakunzi ba Kiyovu bumve icyo kapiteni wabo avuga kuko Sofa uracyari kapiteni wa Kiyovu Sport bumve icyo avuga we ku ruhande rwawe nibyanganaga gute wenda byatumye muvuga muti ntago match ya Peri tuzakina bari babwiye ko babahemba umushahara bari bamaze icyumweru babwiye bakomeza bishyuza icyo cyumweru ntibigeze bababona match ya Peri abaye tariki sinibuka ariko ni umushahara w'ukwezi kumwe basabaga baba barimo kwezi kumwe oya nuko basaba bashaka kwezi kumwe byibuze babaho kwezi kumwe mumeza ngahe cyaka yaragiye ku batatu rero naho byahereye birakururuka ndabyihorera nyene ngomeza wowe nka kapiteni n'ubuyobozi communication yari iyi nanabaza kapiteni arabyemerewe kujya kubariza abakinnyi ni ko cano amasezerano yiri kapiteni yigeza ko wenda iyo ubundi abakinnyi bafite ikibazo kigomba guca hagana hehe urumva bagomba kubinyuzaho ngabigeza ku buyobozi ariko urumva nanjye narabifataga ngabijyana nabo akambwira ibindi urumva ntabwo communication yari hagati yari nziza ikintu mbaza Sefu ari giye ubari ikipe nigeze kubona kontra y'ikipe imwe ntago ari muri Kiyovu ariko handitsemo ko niba umukinnyi agize ikibazo agomba kukigeza kuri kapiteni akagigeza kuri team manager cyangwa se coach bakakigeza ku buyobozi bwa ekipe atari umukinnyi uje kuri kuvugana ku buyobozi kuri komite uwakwica iyo hierarchy cyangwa urwo ruhererekanye iyo chano ashobora kuba yabihanirwa ubundi nka kapiteni wa Kiyovu urabyemerewe kuba wavuga ngo urajya kubariza abakinnyi ikibazo cyawe kuri komite hejuru wenda kuko cyo visit team manager Babarayman ifite coach ifite head coach ubundi kapiteni wa Kiyovu arabyemerewe kuba yajya gufacinga komite akaba yayibwira ikibazo wenda bagenzi be bafite kuko nabiyo mbabajije barambwira ngo mvugishe ubuyobozi ibajije mutoza cyangwa team manager barambwira ngo mpamagara abayobozi mbabwire urumva rero kandi hano ari kubijyana ari ibyo urimba urumva ekipe z'abafana ibyo byose murabitwara gake kuko ni ibintu menyereye
kandi abavugamo ibintu byinshi taha n'umwanya kuko bihaye umwanya byatuma nakazi gatagakora neza eh haje haza mutwe tubazo ngira ngo ndavuga sasa rero kugira ngo hari ibyo nce nca kugeraho nakomeza gushwara n'abantu mu bitari muri gahunda zanje nkupiyo connection ndavuga reka ngo rakazi kanje nakina sefo ariko iyo iyo insida tubore kuyigarukaho si tukuri match ya pere bivugwa ko abo bagenzi babo bari bari mu deja local bari bari muri local we bikavugwa ko hari mwishuti zawe za hafi zarayizi kunegosia kugira ngo ugaruke muri local kuki bavuga kuki bivuga ko ikibazo cyagarutse kuri wowe ndetse bikumvikana ko kapitaine ari watinze no kuza muri local kuki icyo kibazo cyagarutse n'inshuti zawe za hafi nyiro turazera nuko zikakwakiza kutazibaniye neza nuko mu babwiye kujya muri local nari ndimo kandi sane kujya babatambwi sinanamenye ko banagiyemo cyose ikibazo cyanjye nago bari bakubwiye nyuma wende ikibazo cyaje gukemuka ariko se wenda waje kuza muri lokara kina na match ya pe waje mu gitondo kuri wa gatandatu n'umukino wa nyuma ngira ngo kiyuve kinyi muri championnat wa Lyon Sport twamonye kuri bande touche twarakubonye uvuga uti nafite ikibazo cy'igisebe nari nakuye ku mukino wa mukura niyo mpamvu ntigeze nkina uwo mukino n'umukino etense ni twakubonyeho byibuze se nka kapiteni wa ekipe ubu waje kwicarana n'abayobozi umwuka mubi icyo cyasha cyari cyaje ku mubano wawe n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport ubu cyarakemutse kugeza iki gihe nacyo kugeza ubu nakintu ubuyobozi bwo ndavugana nabwo kuko si ndongera guhura nabwo nagongera guhura nabwo ubushake buki hagati y'impande zombi simbizi ngiye yo ndi ibyo si ndagonya mbi umwaje nikora akazi kanjye imyitozo yanjye ngataha ibindi nakibazo nacyo bintu waye kiri no kwa kazi kapfa ariko abakinyi tubanye neza abatoza tubanye neza nakibazo rakimwe gihari ku bwawe se mubano wawe ufite n'ubuyobozi wenda ubona avuga uti ni kwa kundi urishimye wenda kuba uri muri Kiyovu nge nta kibazo mfite muri kimwe pe nta kibazo ufite nta kimwe mfite pe meze neza nge nta kibazo mfite ibivugo bivuga ko Kiyovu ngo bisa nkaho mwagiye mu guhangana hagati yo gushaka gusohoka ubu bikavuga ko Lyon Sport yakwegereye cyangwa se mu biganano na Rayon Kiyovu bikavuga ko uramutse ugiye wabanza kubishyura amafaranga yabo watubwira kuri ayo makuru turi kumva aya makuru nta kintu nyazeho ni ibintu biri kuvugwa gutyo gusa ariko wifuje gusohoka muri Kiyovu nyuma y'izi incidents zabayeho muri utu tubazo nta kibazo mfite nyina Kiyovu cyatuma nifuza kuyisohokamo ndacyari umukinnyi wawe mfite amasezerano uracyafite amasezerano kugira se zirangiye cyane nko gushobora kuhemera abayovu kuko ugomba gusohoza amasezerano yawe nzayasohoza kuko hageze n'igihinduka babimenya ko ntabwo nakora ikintu kipe yaranyakiriye neza mfashe neza ntabwo navamo mu buryo butari bwiza ku ruhande rwawe se wenda ubwo turavuga kuri iki kibazo n'iki ariko binagendana sefu iyo urimo gukina wagize performance nziza ku mukino ngira ngo wa South Africa n'umukino wa Zimbabwe abantu benshi byo byime match barazirebye abantu babihuriraho gitwigeze kuganira mu minsi ishize gitangazamakuru nari ndiho nganira na Sefu ambwira ati mu kwezi kwa mbere mfite amaofre menshi n'ibyo byo kuba nanagenda ubu iri kuvugwa cyane n'ikipe ya Lyon Sport niyo mpamvu ari na Shea Ise ayikomoza waba uri sosiyete wenda ku buryo uvuga uti muri kuno kwezi kwa mbere nava muri Kiyovu nkaba najya n'ahandi bitewe n'ibyo nshaka ariko kenshi nuko nshaka gusohoka igihugu mu kwa mbere bikunze nkabona ko nasohoka bari mfashijemo nasohoka ariko ubungubu mukino ya Kiyovu ibindi nzabitekereza byabaye ko gutekereza bitaraba nabyo hari amakipe hanze mwa murimo kuganira irahari ariko ntabwo biragenda neza ndategereje ndeye mu kwa mbere ko hari ikizakunda ibyo se kuba wajya muri Lyon Sport noneho birashoboka ko wasubira muri Lyon Sport ndikubyumva gukira kuye ko ibintu ndikumva gukira oya kugiti cyawe birashoboka ko wasubira muri Lyon Sport ahagende mu kinyi wa Kiyovu na ubu nago na fata amakipe abiri munyahoze kandi mfite amasezerano n'indi kipe mfite amasezerano n'indi kipe ngiye nagaruka cyane birumvikana ndagaruka ku mubano wawe n'umutoza Josene Bipfubusa ni mushya araje ahuye n'ibyo bibazo n'utuntu twabaye wowe nawe communication ku kapiteni na coach ni ikintu gikomeye muri ekipe umubano communication yawe na Josene Bipfubusa simeze gute kuko naho ano makipe wabivuze ngo nayo abafana barimo amakuru hari namakuru abavuga ngo araho yifuje ko yakwaka n'igitambaro cya kapiteni byigeze bibaho communication yawe na ati bimeze gute na coach nta kibazo afitanye nawe na turaganira bisanzwe nkuko nabivuze nyine amagambo ari menshi ega ni gitambaro nashyura nashyira ko nasiko nanyugunye kuramo ko na amafaranga bandereza ku mafaranga mbembwa
Na kimwe pe. Ni ishema ku mukinyi kubyobora abakinyi bo mu ikipe nka Kiyovu Sport. Ni cyane ku mukinyi w'ikipe yo. Kuri nge ibyo nacyo bivuze ko na henshi nagiye nyanga ko nacyo na kimwe kindora kuri ku mupira nyina nacyo cyakongera. Performance yange niyo kiri imbere kurusha ibyo ngibyo kuko akenshi igitondo bakakigukuraho nta kibazo. Cyangwa ndira bivuga kuko harimo icyo kibazo uvuga uti kuko attention ari cyo njye mbona nangira ngo namukanye ku mike nayo babwiraga. Ubushize havuze amakuru ko rwatubya Abdul yaragiye kwamugura igitambaro cya Rayon Sport. Simubyibuka kuzamurirwa ikintu. Yaragiye kwamugura igitambaro cya Rayon Sport nyuma yuko habaye case nkingi iyo kujya gusabira abakinnyi ba Rayon Sport umushahara mbere yuko bakina na APR kuri finali y'igikombe cy'amahoro. Binaza kurangira we n'abagenzi be batanu ngira ngo nawe wa gatandatu batajyanye n'abandi. Kibikyoza bavuga ati rero uyu nguyu uvuga cyane biragaragara ko ari urimo kudukoroga. Bakuna barwa tubyeye baje kuza kugenda nyuma ba joining abandi. Itambaro ari giye muri zino club izizigira byazo bya mikoro nacyo gishobora ku muziko ku muki. Wenda ni wabo bivuga nyerekereza ko yego igiye mu faranga cyangwa n'ikindi cyaba ari akarusho ariko ni privilege kumva ngo ndi capitaine w'abakinyi ba Kiyovu Sport. Kipe nkuru nka Kiyovu Sport aba ari privilege. Wenda ni wabo bivuga kuvuga uti wenda biguteje icyo kibazo niba bavuze ati nagiye gusabira abakinyi umushahara ubuyobozi bubibona nabi. Bwana kuvuga uti hari ibibazo byajemo mbona ko bitari ngombwa. Akari impamvu nduvuga gutyo. Ariyo mpamvu ni kuba banyiri kizera nabyo nka ekipe nka Kiyovu mbe hagaciro. Ariko bidabaye ngombwa nakireka. Binabaye ngombwa cyangwa kimaze kukuremerera safe kuri ekipe y'ibibazo byinshi bigucaho buri byinshi rimwe na rimwe bikaba byakuremerera safe. Aho ntabwo kitambara kimaze kukuremera na responsibility ziri hari. Ntabwo na bitewe n'igihe na experience mfite na ntakeka ko ibintu bya Kiyovu nta kintu bya kimwe byarwo. Kuri ekipe ifite ibibazo nk'ibi. Kuko ndibaza twagiye mu myitozo ya Kiyovu shyanyereka image. Nyuma y'imyitozo buri mukinyi arashaka kuvugana n'ubuyobozi. Safe nawe abakinnyi araba arimo aravugana nabo. Ngiye ruko nabonye bisa nkaho bikuremereye. Nibibazo bya mikoro nawe cyangwa bishobora kuba cyabi kibazo wenda kuri wowe cyangwa bigahinduka ikibazo. Oya nta kibazo kirimo rega ibibazo n'ahantu tuzo kwabicikira none ko tubiba tugomba kubana nabyo kuko nubundi birahari nibikemuka bizakemuka nibidakemuka nubundi tuzabicikira. So far se byibuze byaragabanutse mu minsi ishize mbere ya mukino byavugaga ko Sefa amaze amezi abiri adahembwa byibuze ari cy'ubuyobozi bwabashije gukora budaca no ku ruhande bukanabwira n'abakunzi ba Kiyovu ko ari ibibazo bya mikoro ariko buhoro buhoro bagenda bakemura byibuze ubu mwuka ni mwiza. Aho musoje fazare ekipe uri kwitwara uvuga uti wenda na fazare turu dushobora kuba twangana kurushaho n'igikombe cy'amahoro wenda tukaba nacyo twara kutwagitwara. Ibibazo n'ibyabura ku bibazo byo birahari ariko simeruka ubuyobozi byerukana meruka turuka fazare n'abakinnyi bose byeruka fazare irangira ariko ndakeka muri kino gihe cy'ikiruhuko wenda ari cyo bari kubitekerezaho kuko wenda urumva kinanga ikipe nka Kiyovu ni ekipe irwanira igikombe. Ntabwo ari ikipe kugura ikipe enye za mbere cyangwa eshanu za mbere nabo ababishinzwe ndakeka bari kubitekerezaho neza kugira ngo fazere tuzagaruke turwanira igikombe tutarwanira imyanya turiho. Ntabwo biba bigaragara neza nk'abakinnyi natwe hari urwego tuba dushaka kugera kurangiza sezo twitwaye neza. Ikipe urebye mufite mu kibuga birashoboka kuvuga uti ibyo bikemutse ni ikipe dushobora kuba twahangana n'izi kipe zindi n'igikombe wenda kimwe muri ibi twagitwara. Cyane buriya ikipe ishyize hamwe ibibazo bihari abantu bakabiganiraho kuko ibibazo ni ahantu twabicikira ibibazo ntibyashira ariko buri iyo mwegeranye mwicaranye mukaganira akavuga gutya dukore gutya na gutya ubwoko kabumwe n'abakinnyi dufite na karite bafite ndakeka bitewe n'ukuntu tumeze n'ibibazo tubayemo n'ukuntu duhagaze ndakeka ko bidahari kipe yaba imeze neza cyane. Sefu harimo abayovu bavuga ati ntabwo uri kubaha ikipe yabo kandi muri imikino ibiri ikipe y'igihugu haragaragaye uvuye muri Kiyovu. Abayovu bakavuga ati ariko se buriya ibiri kumuvugwaho imyitwarire ni iki ntiyanakwibuka ko ajya mu ikipe y'igihugu avuye muri Kiyovu yewe niyo prime ashobora kuyibona avuye muri Kiyovu ku buryo ubifata gute ubundi wenda agize ukora nk'iyo comment hagize ukora nk'iyo comment par example. Njye ntabwo nigeze nsuzugura Kiyovu sinzi uwakora iyo comment icyo yaba yikoreye kuko nta kintu kibi nigeze mvuga kuri Kiyovu nta n'umuntu wabo nigeze nsuzugura kandi akazi kabo ngo umunsi ku munsi. Yego. Urumva rero sinzi ikibazo cy'abakinnyi. Ubundi performance z'ikipe y'igihugu uburimo.
ku mu athlete hari ubwo mujya mutekereza ko kenshi na kenshi bihera mu ikipe murimo byo ni ibintu bisanzwe ko iyo umuntu akina urwego rurazamuka idakina urwego rya hasi byo ni ibintu bisanzwe ku mukino ku mutozo w'ikipe y'igihugu byari byose harimo n'abanyarwanda bumva ikinyarwanda n'ibivugwa ku maradio nta mungenge ushobora kugira wenda muri selection y'ubutaha mu kwezi kwa gatatu par example nta mungenge kuko ikintu kuri icyo kintu cyo kivugwa muri Kiyovu wari kwibanda ku bibazo bihari kandi ngiye ibyo bibazo nabyo sinza hano wabikuye sinza naho mwabivuganye no uke utiga ibibazo bivaye simbizi ngiye njumvanye ni manke yawe ya communication wenda uracecetse oya siwe ngo aracecetse ni niyo mpamvu twanamutumiye aracecetse nago yari kuza muri studio ahubwo sefu umuntu yakwibaza kugira ngo n'abakunzi ba Kiyovu Sport n'abakunzi b'umupira w'amaguru iki kintu kibe cyavaho pe kubgawe ku ruhande rwawe nibikuvugwa nawe ngira ngo urakurikira nawe ukabibona nyanditwa bavuga tuti tubwiza ukuri ko kutubwire ubu na mahoro we na Kiyovu Sport nta kibazo cyari cyo cyose kubwange nta kibazo cyane na Kiyovu Sport n'abari kubigenda bavuga mu magambo bari kugenda babeshya nta kibazo ramu numwe dufite ikibazo muri Kiyovu Sport president general yagize uruhare rukomeye mu kukuzana ariko amakuru avuga ko mutabanye neza kuko yari umuntu mukanya yivayerikanaga image twaje mwitoso guseka mu myitozo igaragara ko yari umuntu uri closed kuri wowe wowe na general umubano meze uti eh se ndavuga ko ntabwo njambeshya ngewe ntabwo umubano wacu meze neza ntabwo tukivugana bihereye kuri icyo gihe kuri match ya Peri ndi kuvuga ibyo bibazo by'amafaranga ariko ngiye ntabwo mbiha umwanya niyumva hari icyakorwa twonya twavugana na kibazo binagize na kibazo kuko ngewe cyambere ko ngora akazi kanje ko nibazo bihari simbizi sinzi na ibyo bagenda bavuga ariko ngiye buri ndebye nabandi mbano tubanye neza n'ashyaka kimwe gihari we ntabwo yari yakufacinga kubwire cyangwa kwandikira ubutumwa wavuga ku bibazo bikuvugwaho nka general president kandi nabi cyangwa yaracicitse mutakivugana deja batakivugana avuga ati ntabwo tukivugana sefu none se we kubyawe kubira ku giti cyawe twabonye mugenzi wawe nka mugunga yandika wenda tuje tuzumva n'ubuyobozi bwa Kiyovu Sport avuga ati ngiye bandi mameza atatu byibuze ibyaye ku giti cyawe mukunzi wa Kiyovu amubwira ati byanjye byarakemutse ndahari ndu mukinyo wa Kiyovu udafite icyo nishyuza Kiyovu ngo byabura gusa ariko ngiyewe ngiyewe cyambere nshyira imbere kariyeri yego ibibazo biba bihari ariko ukajya mfite no kombikemura bra mugunga afite ukakemura ibyanjye afite ko nzakemura ibyanjye wenda ariko nago ngiye nshobora kwitwara muri buriya buryo ya ngiye nshobora no kwihangana ngazarangiza sezo yanjye nkihangana ngagenda meze neza nta kibazo mukaba wazagenda umeze neza okay kuri Kiyovu rero ndumva ari ibyo ngibyo cyerekana niba wowe hari umuntu niba ari umuntu ubona ubundi buta sefu n'umwana wacu nazagaruke wayagarukanye azasubire ngo mu nzove ati yasha waretse kubeshya Kiyovu irwanira hehe igikombe wowe ni kubibona emi Kiyovu twe tubona nka ekipe ifite ubwo bushobozi imaze imyaka 2 ya kabiri muri shampiyona ati Mr Kamba tumwemera cyane ariko ni akasa mutwe nawe mu buryo bw'imyitwarire arufa ariko sefu iyo abantu bavuga yuko sefu ari umwe discipline wowe bifata gute cye birantsiza kuko na discipline rimwe nari nakora nta nimwe murihe muri cyo burandi discipline rimwe nari nakora aba bivuga naho umwe turahura sinzo babikura ni ibintu bimwe twe abantu kandi ngiye urumva nta nubwo mbi hagaciro kuko ntabwo bindiho nago bikuri na kimwe ibintu biri ya utakoze nago bihagaciro okay ako ngira ngo bashingira uburyo we kariera yo muri aperi bagashingira muri za reyo na hehe n'abese ubwo byo nzabigendera mu paka naho nzajya nagenda byose byarangiye hawa izo kamera murakora wa mugani wawe na muri Kiyovu Sport ngo nimyitozo kwambere kujya kwa gatanu ngo ndasibatiza no munsi numwe wowe ntago twabona fishing iri y'iminsi wagiye usibye ntiyaje ntago nyatsiba ngiye sinyatsiye imyitozo nawe uje simyitozo nyatsiye imyitozo rero urumbuye umbwiye ngo mfite discipline muri equipe nakira kimwe ndayikoramo simbiye nibaza abantu babiri kuva n'amakarita y'imituku ntago akiboneka nta kibazo mfitanye na Kiyovu na kimwe Kiyovu nyabayemo neza n'aba rost baje neza numva ari icyo kibazo cya communication icyo kibazo bwongera ngo twagira ngo wenda abantu babyumve bumvisha icyo sefu asobanuye ku rundi ruhande rero nationali uri umukinnyi w'ikipe y'igihugu match ebyiri zibanza mwabonye amanota ane David niwe nyine tera brage ngo ari ginga cishaga kugira gatera akagisho gakara ko batadukuye birashoboka yuko igikombe cy'isi mwavuye murabitekereza cyangwa ibyo bintu tubyihorere twe kubivugaho mujye mubitekereza bitekereza cyane kurumva yo urebye urutonde kabona uri hari yabira ku motiva nabyo tubitekerezaho kandi nkuko Imana bidufashijemo ndakeka bizagenda neza mu bace ziri imbere nicyo bavuga ko mutoza mushya ikipe y'igihugu Trosten na byinshi navuga gusa no mutoza ugira igitsure ikindi uzi kubana n'abakinnyi
udashyira abakinnyi kuri pressure. Ushaka kwa kundi mushimo mushaka kwa muri gukina kagutaya no mutoza mbese ukure kukakura ibikurimo ya ngo muri mitakaza kukosora kuba wari gukora gutya na gutya urumva rero umutoza nko ngo bari mwiza na kibaza batera kimwe na kibaza na kimwe ateye sef twabonye umutoza w'igihugu ari mu twitozo dusanzwe ari mu nazayoga imyitozo impression ya mbere wagize byari byo koko imyitozo idasanzwe eske hari impact byagize kugira ngo mwitware neza muri ya mikino ibiri buriya buri mutoza agenda agira strategize kuko buriya yabonaga ibyo bizadufasha kandi byaranadufashije yego rero navuga ko byatanze umusaruro okay safe mu kipe y'igihugu imikino ibiri kameme bushize ngira ngo match ya mbere arasimbuye simbura Boneri tubona hari cyo gihindutseho match ya kabiri aritangira tuzi sefu nk'umukinnyi kina gatandatu petetri ashobora kuba hari yakina wenyine ubifata uti iyo bakongereho undi muntu we petetri nka Jihad cyangwa undi nibwo uri comfortable hari hantu ko makinnyi igihe kinini ngewe kote zose nzi nsangamo naba ni nyenyine naba ndi kumwe n'umuntu preference yawe ni cyo uhitamo ni iki ye byose biramfasha yego byose biramfasha banzi kiri umuntu mu ruhande bamushyira imbere yanjye nge nta kibazo kimwe bafite byose nta kibazo nagiteye ufite hari umukinnyi mwiza ufite mu gihugu kubuza kugenda gushaka ibitego ngo tuzi sefu ujya gutsinda hari consigne runaka nko mu kipe y'igihugu by'umwe ariko sezo ntago uratsinda nurenge hariya cyangwa se muri kiyovu sezo nturatsinda igitego hahindutse iki buriya hari igihe urebe ukabona nyine mupira match mufite ukabona bitari ngombwa ufite abakinnyi batsinda imbere bajya gukora iki umukinnyi mwiza mufite muri kiyovu ari umuntu mbona ukitubajije hano umukinnyi mwiza mufite muri kiyovu ngo wemera ngo nindi bose ndahemera ko turakirana bose n'abakinnyi beza abakinnyi beza bose ko turakirana nabwo sefu rero ngira ngo twamushimira ku mwanya afashe ni umunsi we w'isabukuru y'amavuko twavuze tuti ubwo bari muri saison aze abe yagira icyo avuga manyuzwe kubisobanura duhaye aye akabazo na mubaza ku kipe y'igihugu gusa sefu mwishe ku mwanya wa mbere muravizi ko hakiri Nigeria imbere za Benin yewe n'amarushanwa ya AFCON kubavuga ko ari byiza ku kipe y'igihugu bayongera andi maraso masa cyane cyane abakinnyi ba binasiono umva wowe bifata ute ngewe na kugira ngo mukomeze muri uwo murongo buriya uko ugenda utera imbere no kugenda ugira abakinnyi beza hari icyo bifasha iyo buriya happy birthday happy birthday to Nairobi happy birthday to yourself happy birthday to you captain naridi karirimbe mu bintu murarongoye kabisa captain umunsi ni wawe umunsi mwiza kabisa w'amavuko wawe gatiyo keke gatiyo keke izo nyogo tarano banditse Nairobi aritso safe eh aritso safe isa ukuri nziza y'amavuko kingi twa profesi tumubona kuri uyu munsi bari hagati mu karuhuko uratunguwe cyane murarongoye kabisa ntabwo ari kutugenda na gutya tutagutunguye ni keke ya sports plateau ya B&B tukifuriza isabukuru nziza kabisa wavutse mu kwezi kumwe na shehe shehe kurusha iminsi ibiri biravutse le 18 ye murusha icyumweru urumva rero ko ni ukwezi kwiza cyane ni ukwezi kumwe shehe ariko kumenya uyu mwaka iyi mwaka ari bwo yamenye ukwezi kwe ko kuvuka ni byiza sefati budusoza iti kibazo cya nyuma cya shehe yakubazaga ngo baje yuramfura ubu ni kiyo muri nasiyonali ahaganaye cyane cyane muri iyi myanya buriya imyanya yose bikenewe buriya uzanye abakinnyi bari ku rundi rwego nabyo hari icyo byongeraho kuko uko matches zigenda zigira mugenda mujya kuri ura rwego n'amashanwa agenda akura matches ziri imbere ntabwo zizaba zimeze nk'izi zaba zikomeye kurusha izi ngizi urumva biba bikenewe by'umwihariko kapiteni Jihad muri izi matches ebyiri wamufashe wamubonye ute ari kwitwara neza ko n'abanyarwanda muri ekipe ameze neza urumva yiza n'abakinnyi bameze nka kuriya ba urwego ruri hejuru birafasha okay safe wakoze rero kwitabira